tunejejwe n'Imana cyane kongera kwakira umukozi w'Imana, ariko nubwo tukwakiriye turabona noneho utazanye murare nk'iz'ubushize, turabona usa n'ufite umubabaro mu mutima, mbese fesi yawe ntago iri kiriya, imeze neza. Sinzi impamvu, ariko birashoboka ko yaba ari umwanya munini, bishoboka ko waba umaze usenga. Mukozi w'Imana, turakwakiriye kugira ngo utubwire impamvu z'ibyiringiro byawe kuri uyu munsi. Imana iguhe umugisha, ni karibu cyane. Murakoze cyane. Tekereza yuko umubabaro wanjye ufite aho ushingiye. Urebye mu gitabo cya Nehemiya ibice 2, Nehemiya yatekereje uburyo iwabo hasenyutse, iwabo haba amatongo, agira umubabaro mwinshi, bituma awugaragariza umwami kubera ko hari ikibazo. Uyu munsi mfite umubabaro n'agahinda, kuko ndirira Abanyarwanda n'umuntu wese wumva ururimi rw'Ikinyarwanda, aho ava akagera ari ku isi, ndamuririra. Naho ubundi sinakwishima bene wacu bababaye cyangwa bababazwa, kuko iyo ndebye ishyano n'iby'Imana ivuga ibantumaho, ntabwo byatuma nishima, ahubwo bintera umubabaro cyane. Aha, Imana ishimwe kuba utubwiye kuri ayo magambo, ariko abantu benshi bari kuvuga bati Imana yababwiye, ndetse abandi bakavuga ko yaberetse, abandi yabatumye. Ese niko bose by'ukuri Imana iri kubatuma? Ese ikindi kibazo, wenda kugira unsubirize rimwe, hari n'ibyo abantu bari kuvuga kandi natwe twashyira, erega natwe turasenga kandi tumaze igihe natwe imbere y'Imana rwose, ukabona bimwe ndetse n'ibyo kwikanira, ukibaza ngo ese Imana iguha ibintu, yamara kubiguha igashyiraho n'umwuka wo kugira ngo wowe ubyikanire, cyangwa biba bimeze biti? Kuri isi Bibiliya iravuga kandi ivuga ukuri. Mu gihe cy'umwami Ahabu hariho abahanuzi. Abahanuzi bo kubera ko bashakaga indonke cyangwa mpemuke ndamuke, bo bakavuga ko Imana yavuze ariko itigeze ivugana nabo, kuko bari bageze mu gihe cy'ubuhenebere, ijambo ry'Imana rikaba rike, kuko kandi n'abantu bumva ubwo butumwa barashaka ibinezeza amatwi yabo, ntibashaka kumva ukuri. Kuko Bibiliya mu butumwa bwiza bwa Yesu riravuga ngo muri iyo minsi bazigwiriza abigisha n'abahanuzi bahuje n'irari ryabo. Ntabwo bazaba banezezwa n'inyigisho nzima za Kristo, ahubwo bazaba banezezwa n'ibitangaza babwirwa ariko bitabaho. Aha, Imana iguha umugisha, ariko unsubije neza, Imana iguha umugisha. Ariko nubwo umpaye igisubizo ngewe numva kinkozeho, ariko n'abandi bafite ukundi babyumva, babyandike muri komanteri hasi. Mu by'ukuri muri iyi minsi hariho abahanuzi benshi cyane, benshi cyane, benshi cyane, ku buryo abantu benshi bari kwibaza ngo mbese ufite ukuri ni uwuhe? Muri iyi minsi ikizakubwira umuhanuzi watumwe azavuga ibitandukanye n'iby'abandi bavuga, kandi ntazita ku cyubahiro cyangwa ngo atinyishe uyu mubiri, ngo kugira ngo umubiri udapfa cyangwa ukababazwa.
ahubwo uwo muzamubwirwa n'ibyo avuga ari seriye, kandi uwo nabwo ikizamuranga ni imbuto ze. Imana ishimwe cyane. Icyo umbwiye cy'imbuto, ariko uravuze ngo bamwishakira ndamu. Niba ntavuze ibyo utavuze, ariko nzi neza ko iryo jambo rivuzemo harimo bamwishakira ndamu. Yego, barimo. None kugira ngo umuntu amenye umuntu w'umukozi w'Imana utari mwishakira ndamu, azabibwirwa n'iki? Ko bamwe batwihishamo ndetse bakagaragaza ko bafite n'imbuto. Erega nujya mu ishyamba, ivoka ntiyerera rimwe n'umwembe, ikawa ntiyerera rimwe n'igipapayi. Reka nkubwire, burya intobo n'umutanga birasa, umwungu ugasa n'umutanga, ariko umutanga urarura. Umuntu rero uzakubwira ibyo azaza gutege n'ikibazo cy'inda ye. Noneho ushatse kuvuga ati muri aba bantu kenshi bigisha bavuga bati zana igitangaza, zana igitambo, ni icy'umuhanuzi, ni ituro ry'umuhanuzi. Ubwo mbese naho tuzabamenyera? Aho rero niho hambere, kuko bazakubwira ko bakuraho n'umwaku, ariko nabo bawufite. Bazakubwira ko bakiza indwara, mu miryango yabo hari abarembye benda no gupfa batakiza. Abo rero ibyo byose uzabibabonaho, kuko ntibanihangana. Ikizabakubwira, bazatinda ku magambo yavuzwe kurusha gutinda ku by'Imana ibavugaho. Imana iguha umugisha cyane. Hanyuma tutizimbye mu magambo, tutariye umwanya, reka tuguhe karibu utugezeho ibikuri ku mutima byatumye utangira uvuga uti ntabwo nishimye, ntabwo nezerewe, kubwo kurira, kubwo kuboshavura. Mbese tubwira impamvu y'ibyo bintu. Imana iguha umugisha. Ni karibu kuri izi mbuga zombi twahuje, urubuga rwa Bizasobanuka TV n'urubuga rwa Miravumba TV. Ni karibu umukozi w'Imana. Imana ibaha umugisha, turanezerewe. Mana nyir'ibihe byose, tugirire neza kandi uherekeze amagambo yawe abayumva bose, agira aho abakura n'aho abageza, kandi undinde kongera no kugabanya, kandi ujye undinda amaboko y'inkozi z'ibibi, ahubwo unyemerere ubane nanjye nk'uko wagendanye na Mose kwa Farawo, aba ariko nanjye ugendana nanjye. Umugisha bene data n'abazatwumva bose, tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Umuririmbyi yaravuze ngo, ayi Mana y'ukuri, komeza kunyobora, uranshishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka. Mwami, kubaho ntagufite bintera ubwoba ndetse n'amaganya. Undi muririmbyi aravuga ngo, have wabwoba ngo uwaba atinyutse ibyago byose naza kurikire umwami Yesu, nta cyamurekesha imigambi ye yo guca mu nzira ijya mu ijuru. Mwami, ujye undindisha umwuka wawe, mbone kuzabaho kuzaragwa kubaho iteka. Have wabwoba we, nimunyihorere, kuko naramaramaje kujya mu ijuru. Imana ibaha umugisha. Ndagira ngo ntangire mbabwira ko nzanye igice cya gatatu cy'ubutumwa Imana yampaye, kugira ngo mubwumve kandi mukore ibyo Imana ibashakaho. Ndagira ngo dusome igitabo cy'igitabo cy'Ingoma, Ingoma ya kabiri, nzanye igice kitaryoshye, kuko igice Imana yavuzeho ni igice cy'abacamanza. Abacamanza n'abahanuzi bo mu gihugu cy'u Rwanda, bo mu gihugu cy'u Burundi.
n'abandi bose mushoboye kubishyira mu rurimi rw'igiswahili, icyongereza n'igifaransa, munkoreye ubufasha, Imana yabaha umugisha mukabishyira mu ndimi zumvwa na bose bakabyumva. Abacamanza ba Afurika, abacamanza b'ibihugu bya Afurika ndetse n'abahanuzi bo muri Afurika nibo ntumweho kuri iki gice. Turasoma Ingoma za kabiri ibice 19, umurongo waho ni uwa mbere ugasoma ugejeje ku murongo wa 11. Icyo gice cyose muri make ni ukuba kiri busomwe, ariko kiragira giti: bukeye Yehoshafati umwami w'Abayuda atabaruka amahoro, asubira iwe i Yerusalemu. Yehu mwene Hanani bamenya arasohoka ajya kumusanganira, aramubaza ati: hari n'abo watabaye abanyabyaha, ugakunda abanga Uwiteka. Icyo ni cyo gitumye Uwiteka akurakarira. Icyakora hariho ibyiza bikubonekaho, kuko wakuye ibishushanyo bya Ashera mu gihugu, ukabirimbura mu mutima gushaka Imana. Nuko Yehoshafati aguma i Yerusalemu. Bukeye arongera asohoka arambagira mu bantu be, ahera i Berisheba ageza mu gihugu cy'imisozi cya Efurayimu, abagarura ku Uwiteka Imana ya sekuruza. Ashyira abacamanza mu gihugu, bakwira imidugudu y'Ubuyuda yose igoswe n'inkike, imidugudu yose umwe umwe. Abo bacamanza arabategeka ati: muramenye ibyo mugiye gukora, kuko atari abantu mucira imanza, ahubwo ni Uwiteka, kandi niwe uri kumwe namwe muca imanza. Ariko mujye mwubaha Uwiteka, mwirinde mu byo mukora, kuko Uwiteka Imana yacu ntakiranirwa cyangwa kwita ku cyubahiro cy'umuntu cyangwa guhongerwa. Kandi i Yerusalemu ho niho Yehoshafati yashyize bamwe b'Abalewi n'abatambyi n'abatware b'amazu y'abasekuruza b'Abisirayeli, ngo bajye baca imanza z'Uwiteka, bakiranura abantu mu byo bapfa. Nuko basubira i Yerusalemu. Umwami arabihanangiriza ati: muzajye mugenza mutyo, mwubashye Uwiteka, mwiringirwa, mufite umutima utunganye, kandi bene wanyu batura mu midugudu yabo nibabazanira imanza zose z'ubwicanyi cyangwa z'iby'itegeko cyangwa amategeko cyangwa ibyategetswe cyangwa amateka, mujye mubahugura ngo batagibwaho n'urubanza ku Uwiteka. Uburakari bukabageraho no kuri bene wanyu. Mujye mugenza mutyo, ntimuzagibweho n'urubanza. Kandi dore Amariya umutambyi mukuru niwe uzatwara mu by'Uwiteka byose, na Zebadiya mwene Ishimayeli umutware w'umuryango w'Abayuda niwe uzabatwara mu by'ubwami bwose. Kandi Abalewi bazaba abatware muri mwe, mushire
amanga mukore Uwiteka abane n'ukiranuka. Amen. Aya magambo ni amagambo ajyanye n'abacamanza. Ndababaye kuko Imana yavuze ku bacamanza amagambo akomeye. Imana ibantumyeho aya magambo akomeye atya ati: genda umbwirire abo bacamanza baca imanza bariye ibiturirwa cyangwa se babanje guhongerwa, bakarya ruswa, bakagura imanza z'abakene n'abatishoboye, bakabatsindisha ku bakire, bakanyagwa ibyabo. Ubabwire uti: uko mubanyagisha ibintu byabo, mwariye ibifu byanyu byahaze ngo nk'iby'inka z'inzungu. Uko niko kuri. Imana igiye kubaforomoza ibyo bifu, ibyo mwabisizemo bizavamo. Kandi ibintu mwambuye abatishoboye mukabihesha abakire kubera ikinyoma. Uwiteka yambwiye ngo mbabwire ngo ibyanyu nabyo bizahabwa abandi, kuko mutigeze muca imanza zo gukiranuka imbere y'Uwiteka. Murakoresha abavoka bamwe bari abapasiteri. Ubu abavoka bavuye mu mirimo bagiye bigira bakajya kwiga ngo amashuri yo kuba abavoka ari abapasiteri, abandi bakaba abacamanza. Ariko nkubwize ukuri, Imana yambwiye ngo genda ubabwire ngo kuko mwabaye ibirumira habiri kandi muvuga ngo muzi Imana, mukarenganya abakene n'abatishoboye, kandi mubarenganyirije mucyo mwita amategeko kirimbuzi yo kunyaga abaturage ibyabo. Imana yambwiye ngo banyarwanda b'abacamanza, namwe bavoka mubafasha, aribo bashinjacyaha n'abunganira imanza, kubera ko Imana irambiwe ibinyoma byo mu bucamanza, izanye itorosho ryo gukoropa mu mitwe yanyu, ibajugunye mu myanda kubera ko ntacyo mumaze, nta n'icyo mwigeze mumarira Imana. Aho kugira ngo muyifashe umurimo wo gushyira abantu mu mucyo, mwafashije Satani na Shitani na Rusofero gushyira abantu mu gihenomu cy'uburakari, kandi ari mwebwe mwakwiye gushyira abantu mu mucyo. Imana yambwiye ngo ubwire abacamanza uti: dufitanye urubanza rukomeye, kandi urwo rubanza dufitanye mwebwe murazicabiriranyiriza mu byumba, mugahindagura impapuro nk'uko yabivuze, ariko izigiye kubacira izabashyira ku karubanda, ku mugaragaro niho izazicira, kugira ngo yo ntabwo irenganye. Ihangane, izaguha ibikwiranye n'imanza waciye. Niba utararenganyije nawe ntuzarenganywa. Niba uzi ko warenganyije, pfuka musenge Imana, ugaruke mu mwanya wige guca imanza z'ukuri. Kuko niba uzi neza ko waciye imanza urenganya uzigoreka, ukazica ukoreshejwe n'amafaranga wahawe, ukazica ukoreshejwe na telefone nk'uko Imana yabivuze, ugaca imanza ukoreshejwe n'umuntu wagutungiye intoki, ugaca imanza ushingiye ku bukene ureba kuri runaka nta kiro cy'isukari ari buguhe, Imana yo yambwiye ngo babwire ngo ibyo mwarundanyije abana banyu barize, ariko mubateje umwaku utazabavaho kugera mu buvivi bwanyu, bazapfa nabi. Nyuma y'icyo Imana iravuga: ninjya guca izo manza z'abo bacamanza baciriye Abisiraheli imanza, ninjya guca imanza z'abo bacamanza baciriye Abanyarwanda n'Abarundi no muri Afurika imanza,
nzabandagaza mbakoreze isoni mu ruhame, muzamenya ko ndi Uwiteka utajya utungirwa intoki. Muzamenya ko ndi Imana ifuha ihora abana gukiranirwa kwa base, ukava ku buvivi ukava ku bunzukuru ukazageza ku buvivure. Imana irabibasiye ibakubuye nk'uko bakubura imyanda mu mihanda ya Kigali, kuko batwara imyanda bayijyanije abana mu kimboteri. Niko Imana igiye kubakusanya, kubera ko nta kuri mwigeze mugaragaza. Mwatinye ngo mwatinye umuntu ngo nimuvuga ukuri murakuzira cyangwa ngo murataha, ariko Imana yo yavuze ngo mbabwire mbatangarize iri tangazo ngo mwatinye umuntu upfa kandi yapfa ntiyibukwe. Iyo umuntu apfuye yarakomeye yari shobuja, kutavuga ngo shobuja yapfuye, uravuga ngo Kazitunga yapfuye n'intumbi. Bivuze ngo wowe Manuel umbabarire, ubwo wavuga ngo nkuvuze mu izina, ni ingero mbaha. Ukavuga ngo runaka yapfuye, ariko burya ntibavuga ngo nyine baravuga ngo yapfuye, ariko mu minsi 3 baravuga ati yo ubu twarabisigirije ni ukubyita umubiri, ariko ni igitumbi. Ibitumbi byose rero Imana izabikubura byose, ibyakoze iby'Imana idashaka, ibyarenganyije abantu n'ibyaciye imanza zibera zidaciye mu kuri no mu mucyo. Ube avoka, ube umucamanza, ube umushinjacyaha, niba uzi ko wahagaze ku maguru abiri ugashinja ibinyoma, niba uzi ko waciye urubanza rw'ikinyoma, niba uzi ko wagiye kunganira umuntu uzi ko ari umunyabyaha ukabisiga amavuta kubera amafaranga, ngo ukarabiye imbere, imvi zawe ntizizareba igihugu Uwiteka agiye guha abandi bacamanza, ahubwo imvi zawe zigiye gusigwa amaraso yawe. Niko yantumye. Imana iti genda ubabwire uti mfitanye urubanza n'abanyamategeko bize amategeko. Irambwira ngo bambarize ngo ko mwize amategeko mumaze kuyiga, uyu munsi akaba ari mwebwe muyica. Nzabibaza nde? Nzabibaza umuturage w'i Yerusalemu ucirwa urubanza, cyangwa nzabibaza mwebwe muca imanza muzigoreka? Ikibazo muri komanteri nsubize, tuntera amabuye, nagutumweho. Imana iti mfite umubabaro mwinshi n'agahinda, abagore banyu bambaye siperi ku mafaranga y'imfubyi, ku masambu mwariganyije mu manza, ku mazu mwasohoyemo abantu ngo mwaciye imanza. Imana iti babwire ngo njyewe Uwiteka mpagurukijwe no kuburana urwo rubanza, kandi urwo rubanza nzarutsinda, kandi nindutsinda ntawe uzarokoka muri abo bacamanza, uhereye ku rwego rw'igihugu rukuru kugera ku nzego zo hasi. Ubabwire yuko jya Uwiteka mpagurukijwe no gufata inkoni ngakubita umungeri, ku buryo umuntu wese azamenya yuko nta muntu uruta undi. Kandi ubabwire ngo uko mwaciye imanza mukagaburira abantu ibiryo bitetswe n'amabyi y'abantu, namwe mugiye kubirya bitetswe n'amabyi mwaneye. Niko nubisoma uzabisanga muri Ezekiyeli. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana ifite umubabaro n'agahinda kenshi ku buryo butandukanye, k'abayobozi b'abacamanza barya indimi n'ubwanwa, ariko ibibi byose
bakabikomangira. Umva igikomeye rero kuri mwe abacamanza. Ese ko mwiza amategeko akaba ari namwe muyahwiturira twe rubanda rutoya, mukavuga ko uwica itegeko akwiye guhanwa, abatinganyi ko noneho nabo mu mategeko mubasinyiye, ubwo ni ukuvuga ngo amategeko nayo mwarayemeje. Reka mbabwire, uko mwabonye imashini isekura kawunga itagira imbabazi ngo itambutse intete imwe y'ikigori kijye muri kawunga, niko muri mwebwe ntawe uzagirirwa imbabazi. Imana izabahekenyesha umujinya wayo ikabakanda amayezi yose y'ibyo mwariye n'ibyo mwishe n'ibyo mwasinyiye mwitwaje amategeko. Mwakojeje urutoki mu jisho ry'Imana, nayo mukenyere ibakoze urutoki mu jisho ryanyu. Mwangirwa bwenge mwe zinjiji zitigeze zihumuka na rimwe ngo zimenye ko Uwiteka yica agakiza. Murambabaje mwe, ntimwumbabaje kuko muri ingumba z'amatwi, amatwi yanyu arimwe ibinure nk'iby'ingurube, ntimujya mushaka kumva ukuri. Niyo mukumvise muhita muzana iby'amategeko mucabiranya ngo murenganye abantu bababwije iki ukuri. Ariko nje kubabwira ijambo rivuye ku Uwiteka Imana Nyiringabo. Ikimbabaje n'abana banyu bagiye kubazira. Kimbabaje nabo mwarenganyije abana badahari, abagore banyu badahari. Ariko uyu munsi Uwiteka akaba ahoye inzigo ikagera mu miryango yanyu. Mwaba afite amaso ntimurebe mwe, mwaba afite amatwi ntimwumve mwe. Murareba ibirorirori ngo murareba mu mategeko. Amategeko mubahiriza ni ayahe? Imana ifitanye namwe urubanza. Nyuma y'icyo yageretseho abahanuzi, irambwira ngo genda ubwire abahanuzi birirwa mu nkuru zidafite 12 ngo ubucuruzi mwihaye mwitwaje izina ry'Imana. Imana ibahanuye ibakubise hasi ku buryo ntawe uzongera kubura umutwe. Nyuma y'ibyo ndagira ngo mbabwire ngo Kenani n'umutwe we wose, uburyo bigiriye inama yo gushaka indonke, ngo bari kwigisha ku mbuga nkoranyambaga. Ariko nibo banyamatiku ba mbere, nibo ba mbere bafite ubugoryi kandi biyita abapasiteri bamwe, abandi ni abahanuzi, ngo ni ba nabe, abandi ni ba profete. Nza profete ni nza, ntabwo ari profete ki. Kwinyuma mugaragara mushashagirana nk'abahanuzi, ariko imbere mumeze nk'ibigufa by'abapfuye biri mu irimbi, ibituro bisize ngo ari imibiri yanyu. Mwavugiye Imana ibyo ishaka ko muvuga, kandi mukavuga ukuri, mukareka kwirirwa mubeshya mutesha abantu umwanya n'igihe muyobya abantu. Aho gutinda ku ijambo ry'Imana muratinda ku nkuru zidafite 12. Muratinda ngo kubasenye, ngo muratinda kubasambanyi, muratinda ku bidafite umumaro. Ibyo ngo birabavana he, birabajyana he? Niba uri umunyamwuka genzura umenye uriwe, dore uko bareba. Kandi namwe amatwi y'ingurube aryoha ngo atetse. Uzarebe ubu bamwe biyita abanyamwuka cyane, Imana ibafata nka kumwe ingurube uyuhagira niyo wayisasira hejuru. Ingurube ntishobora kurarama ngo irebe hejuru, reka ntibishoboka. Niko abo bahanuzi bameze. Ikibarangaje imbere ni akabazo kaba bakabomborana ngo nimutabare, ngo utanze igiceri, utanze iki. Igiceri ni Imana yagutumye kurenza ubugingo bw'abantu. Ndagira ngo mbatangarize ngo Imana ifitanye urubanza namwe bahanuzi b'Abanyarwanda, bahanuzi bo muri iyi Afurika y'Uburasirazuba.
imana ifitanye namwe urubanza. Yambwiye ngo genda ubakarabire imbere, uko Eliya yajyanye abahanuzi 850 abashera n'ababayani, akabajyana ku musozi Karumeli, bagatamba igitambo cyabo ntigishye. Uwiteka agakoresha Eliya agatamba igitambo kigashya. Bose imana ikabateza ikintu cyitwa konda. Icyo nicyo imana igiye kubateza. Uzabahagarika ku musozi umwe abashinga agakwasi muhirima nk'imitumba. Nicyo kintu imana isigaje kubakorera, ikabica nka kumwe batera umuti mu nzi ibinyenzi bigapfa, isazi zigapfa. Niko yantumye kubabwira, kuko murayinukiye, murayirambiye. Aho gutinda kubyururutsa imitima, muratinda ku bidafite umumaro. Yemwe mwanjije imwe, yemwe mwabaswa mwe, muvuga ngo mukorera Imana. Nimuhindukire, muhinduke. Ahari Imana yatugirira imbabazi. Ntabwo ndi nka Yona wazanye ubuhanuzi ati ningera yunda bizugira imbabazi. Ngize amahirwe mwabyumva mugaca bugufi, hereye hejuru mu buyobozi, asigaye tugaca bugufi tukambara ibigunira. Yatugirira imbabazi u Rwanda natwe tukagira amahoro. Ariko kuko mutabishaka amatwi yanyu ari nka yayandi Bibiliya ivuga y'ibirima rimwe, niyo mpamvu tuzapfa twizize, nta rubanza Imana izagirana natwe. Ayo niyo magambo Uwiteka yampaye amagambo yo mu gice mu Ngoma za 2, kandi ibice 18 umurongo waho wa 15 kugera 24. Ayo niyo magambo Imana yampaye. Impereza andi magambo nsoza, ari mu gitabo cy'Itangiriro, ibice byaho 6. Itangiriro umurongo waho wa mbere urasoma ugeze umurongo wa 12. Ayo niyo magambo Imana yantumye muri iki gice cya 3. Ntabwo ngabanyije, sinongereye. Wantera amabuye, wantwika, ndagira ngo nkubwire ngo niba udashaka guhinduka ngo uhindukirire Imana, amaraso yawe muhanuzi mucamanza sinzayabazwe, ngo ukarabiye imbere Imana y'amahoro iguha umugisha. Mana nyir'ibihe byose, ngushimiye ko urinda ijambo ryawe. Ndabivuze bishorere, kandi uzakoreshe iby'ubutwari abazumva aya magambo akabahindura. Uzabagirire neza kandi uzabarinde. Wowe ntunezezwa nuko umunyabyaha apfira mu byaha bye, ahubwo unezezwa nuko umunyabyaha umwe yihana. Ngaho bana nabo bagirire neza kandi ubigisha igikwiye gukorwa. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen.